Ndagukunda gusa, nta bintu byinshi, nta terabwoba cyangwa se kujijisha, nta mananiza, nta mabwiriza. Ndagukunda gusa, nta kubyibazaho, nta kibyago cyangwa se diyama n'ibindi byose bishashagirana. Ndagukunda gusa, nta byingo, nta by'imbunda, nta watsinze cyangwa uwatsinzwe, nta masezerano, nta mitego. Ndagukunda gusa, nta muhindo, nta birunga biruka, ibihe bibi cyangwa ibyiza kuri njye. Ayo ni amagambo gusa. Urukundo ni ijambo rimwe gusa riba riri nyakuri kandi nta bikabyo. Ayo ni amagambo gusa kandi siyo nkeneye ngewe kugira ngo nkubwire ko ngukunda. Ndagukunda gusa, nta kitso, nta saku, nta ndahiro cyangwa kwisubiraho, nta byisoni cyangwa ikimwaro. Ndagukunda gusa, ntitaye ku by'igihe, byaba iby'impitagihe cyangwa nonaha. Ibyanjye birenze inzozi. Ayo yose ni amagambo gusa. Urukundo ni ijambo rimwe gusa riba riri nyakuri kandi nta bikabyo. Ayo yose ni amagambo gusa kandi siyo ngewe nkeneye kugira ngo nkubwire ko ngukunda. Ndagukunda gusa, nubwo umuntu ari umugome, ubuzima bukagorana kubera ibibazo by'urudaca. Ndagukunda gusa, ariko narakwihebeye ubuzima bwanjye bwose, ni njyewe nawe. Ayo yose ni amagambo gusa. Urukundo ni ijambo rimwe riba riri nyakuri kandi nta bikabyo. Ayo yose ni amagambo gusa kandi si byo ngewe nkeneye kugira ngo nkubwire ko ngukunda. Ayo yose ni amagambo gusa. Urukundo ni ijambo rimwe gusa riba riri nyakuri kandi nta bikabyo. Ayo ni amagambo gusa rwose, kandi ngewe si yo nkeneye kugira ngo nkubwire ko.